uzumva bakubwira ngo urukundo ntago rubaho, ndetse ni kenshi uzumva bakubwira ngo urukundo rwari urwa kera. Yewe hari n'abatazatinya kukubwira ngo amatama masa ntasabira nk'igisimbwati. Yego nibyo koko urukundo rubaho, ariko kandi se urukundo n'amafaranga bihurira hehe? Uyu munsi tugiye kugaruka ku rukundo rw'umukene ndetse n'urukundo rutarimo amafaranga. Tugiye kureba uruhare rw'abakobwa bafite amafaranga iyo bageze mu rukundo. Ntucikwe n'iki kiganiro. Niba utarakora subscribe, nyaruka ubanze ukore subscribe. Mu buzima bwa buri munsi urukundo n'amafaranga ni ibintu bibiri bidashobora kwirengagizwa. Nibyo, urukundo n'amafaranga ni ibintu bidashobora kwirengagizwa. Hari igihe umuntu yakwifuza gukunda uko ari nako yifuza gukundwa nk'uko abyumva, ariko ibi ngibi akenshi usanga ari inzozi gusa. Isuku imeze, amafaranga agihora agira uruhare runini cyane mu buryo urukundo rutembera. Uyu munsi turinjira mu nkuru z'abakobwa bafite amafaranga n'uruhare bagira mu rukundo. Ese amafaranga yaba atuma urukundo rwabo ruba urw'ukuri cyangwa ruba isoko y'ubugambanyi n'inyungu? Muri iki gice turaza kuvuga inkuru zigera kuri 3 z'abantu banyuranye bagiye bahura n'uru rukundo hagati y'umukire n'umukene. Inkuru ya mbere, uyu yitwa Nicole ndetse n'umusore Patrick. Ndamukunda. Yaribwiraga ati ubanza hari uyu mukobwa mukunda, ariko ntago nabasha kubyihanganira. Ninde wavugaga ibi? Uyu ni Nicole, wari umukobwa ukomoka mu muryango ukize. Yari afite imodoka, yambaye neza kandi akora akazi keza cyane kuko umuryango wabo wari wifashije. Gusa Patrick we ku rundi ruhande yari umusore ukora akazi ko gukorera abantu ibiraka, ugasanga n'ugusana za mudasobwa. Urebye yari umukene, ku mufuka nta mafaranga ahagije yari afite, nubwo umutima we wari wuzuye urukundo. Uyu Nicole yaje kumukunda kubera uburyo yitwaraga, ukuntu yamwerekaga ko amwitayeho n'uburyo yamutegaga amatwi. Ariko ikibazo cyaje nuko uyu Nicole yari amaze iminsi atangira kubona akazi. Ariko uko Nicole yakoraga, yaje kubona ko Patrick atabasha kumubonera ibimushimisha bya buri munsi nkuko abandi bahungu bo mu cyiciro cye babashaga kubikora. Uyu Nicole yagize ati Patrick naramukundaga, ariko iyo twajyaga ahantu ninjye wahoraga nishyura. Yageragezaga gukora uko ashoboye, ariko amafaranga ye ntiyamwemereraga kubaho kuko rimwe na rimwe akenshi nanjye wamwishyuriraga inzu. Numvise nta mutuzo mfite kandi sinashakaga kumutera ipfunwe, bityo njyewe nifatira icyemezo cyo kumureka. Nuko Patrick ku rundi ruhande nawe aragira ati uyu Nicole naramukundaga, ariko nabonaga turi mu duce tubiri dutandukanye. Nabonaga ko ntashobora kuba umugabo ushobora kumwihanganira kubona ibyo akeneye bya buri munsi mu buryo bushingiye ku bukungu. Nubwo bitari byoroshye, numvise ko kumureka cyaba igisubizo cyiza. Urwo ni urugero rumwe rw'abantu bahuriye mu rukundo, ariko umwe yari umukire undi ari umukene. Umukobwa yari afite amafaranga, avuka mu muryango ukomeye, ariko Patrick we nta n'akazi yari afite. Urundi rugero ni umukobwa witwa Sandrine ndetse na Eric. Ati gukundwa n'umukobwa ufite amafaranga si ibintu byoroshye pe. Uyu Eric we yari asanzwe ari umusore, yari afite akazi gasanzwe, ntago yari umukene cyane, ariko none ntabwo yari ari mu cyiciro cy'abakire. Yaje guhura na Sandrine, umukobwa wari warigize, nuko agira amahirwe yo gukorera banki mpuzamahanga, akaba yarinjizaga akayabo k'amafaranga atari makeya. Ariko uyu Eric yari umuhungu w'ubwenge, ukunda kwigira no guhanga udushya. Sandrine yari akunzwe n'abahungu batari benshi. Birumvikana umuntu ufite amafaranga abamukurikira baba ari benshi cyane, ariko we yaje guhitamo gukunda Eric kubera ko yabonaga ari umuhanga, atitaye ku bukire kandi yari afite ejo hazaza. Ariko uko igihe cyagendaga, Eric yatangiye kumva ko Sandrine amutesha agaciro. Yashakaga guhora yihagazeho nk'umugabo, ariko Sandrine yamwibwiraga ko ari we ufite amafaranga, bityo akemeza imyanzuro yose mu rugo. Birumvikana ufite uruhare runini mu mibereho y'urugo usanga ari uyobora. Ibi ngibi iri ni ihame, sinzi n'uwabasha kurikuraho uko byaba bimeze. Ugusumba arakuyobora, ibi niko bisanzwe. Nuko uyu Eric yagize ati nta na rimwe nigeze numva ndi umugabo haba n'umunsi umwe, kuko yari yaramfashije kubona akazi keza, ariko kugira ngo bimfashe kwiyizera, ahubwo byatumye numva ndi umuntu utagira agaciro. Iyo twagiranaga ibibazo
yambwiraga yuko ntacyo nakwimarira mu gihe yaba atakiri aha ngaha. Yarambwiye ngo nta kintu wakora ubaye utamfite. Byarambabaje cyane biranantangaza. Naramukundaga. Uyu ni Sandrine, ariko sinashakaga kumva yuko hari ugomba gufata ibyemezo, kuko ni njyewe ubuzima bwo mu rugo bwavunaga. Rimwe na rimwe akenshi ibibazo by'urugo ninjye byabaga biri ku mutwe, bityo nari nzi ko akazi kanjye katanyemerera kuba umugore usanzwe. Ariko sinigeze numva ko ibyo byaba ngombwa kuba ikibazo cy'urukundo rwacu. Nababwiye ko ndaza kubabwira inkuru eshatu. Hano hari uwitwa Diane na Keve. Niwe wanjye by'ukuri, sinita ku mafaranga. Uyu Diane we yari umukobwa w'umukire, ariko ntigeze yifuza gukundwa n'umuntu akurikije amafaranga ye. Yahuye na Keve, umuhungu utari ufite amafaranga menshi, ariko yari inyangamugayo cyane kandi yari umunyakuri. Urukundo rwabo rwari rutandukanye n'izindi, kuko Keve ntiyigeze na rimwe yumva ko Diane ari umukobwa umurenze kubera amafaranga. Yari afite intego ze, akamenya icyo ashaka, nuko mu buzima bwe yarazi yuko icyo ashaka mu by'ukuri ntaho bihuriye no kuba umugore afite amafaranga, kandi Diane yakomeje kumushyigikira. Keve yagize ati, sinigeze numva ko amafaranga ye agomba gutera ubwoba. Namukunze nk'umuntu kandi twemeranyije ko tuzafatanya, atari uko ari we ufite amafaranga menshi. Diane ati, niwe wanjye. Sinigeze nshaka umuntu nzankunda kubera amafaranga yanjye, ahubwo nashakaga umuntu uzankunda, kandi Keve yanyeretse ko atari amafaranga amushishikaje. Izi nkuru zombi uko ari eshatu zerekana urukundo n'amafaranga ko ari ibintu bigira ahantu bihurira cyane kandi bigira uruhare rukomeye. Ibi ni bimwe mu byo dushaka kwigira muri izi nkuru. Nibyo, amafaranga ashobora gutera ikibazo mu rukundo niba umwe mu bakundana yumva ko atari ku rwego rumwe na mugenzi we. Ibi ni ukuri. Umukobwa ufite amafaranga ashobora kumva ko akeneye gukundwa atari kubera ubukire bwe, ariko none bigasaba umuhungu wiyizera. Yego nibyo, urukundo nyarwo rurenga amafaranga, ariko ni ngombwa ko buri wese yumva ko afite agaciro. Yewe hari abakundana bashobora kwihanganira kubera yuko bamwe bafite amafaranga ndi batayafite, ariko ibyo bakabirenga bakagera kure. Ariko hari n'abatagira ubushobozi bwo guhangana n'izo ngorane. Amafaranga ni ingenzi mu buzima, dukeneye amafaranga, ariko ntabwo ari ryo shingiro ry'urukundo nyarwo. Kuba umukobwa afite amafaranga menshi bishobora gutuma urukundo rwe rutagenda neza, ariko nanone bishobora gutanga amahirwe yo kugira umugabo ukomeye. Iyo ubucuti n'icyubahiro byubahirijwe, hano buri wese abasha kunguka. Muri uru rugendo twabonye ko urukundo rufite imbogamizi y'abakundana batumvikana mu buryo babana n'ubukungu bwabo batunze. Ariko ibyo byose bumva bakumva icyo bashaka ari urukundo ruzaramba, kabone niyo haba hari itandukaniro ry'ubukungu. Ese wowe utekereza iki? Amafaranga afite agaciro kangana iki mu rukundo rwawe? Ni gute wabasha guhangana n'urukundo mu gihe udafite amafaranga kandi ukunda afite amafaranga? Mu buzima bwa muntu urukundo rufatwa nk'inkingi y'ibyishimo, naho amafaranga akaba isoko y'iterambere. Ariko se urukundo rujyana n'amafaranga cyangwa ni ibintu bibiri bitandukanye? Nibyo, urukundo n'amafaranga ntago kimwe kiri kure y'ikindi. Uzumva bakubwira ngo wowe genda umusange, iyo amafaranga ahari n'urukundo ruraza. Ese koko nawe niko ubyumva? Mu biganiro byacu bitaha tuzarebera hamwe ese ni iki urukundo ari cyo. Iyo bavuze urukundo wumva iki? Urukundo n'ubukire. Uyu ni Pianiste P Legacy, gushishikariza gukora subscribe kugira ngo tubane mu biganiro bitaha. Reka twikomereze mu kanyandaje, twikomereze n'izindi nkuru, ariko wibuke gusharinga ibi biganiro abo bitarageraho. Utwandikire muri comment utubwire icyo twifuza ko twakugezaho ubutaha. See you.